Y'Ubufaransa buri muri ya makipe ane navuze ashobora kuza kugera kure. So ikintu nshingiraho cya mbere, Abafaransa usibye Upamecano, nawe I think bigeze kumuhamagaraho, na Saliba utarazaga, ariko abandi bakinnyi niyo ashobora kuba atarakinaga ariko yigeze kuza muri ekipe. Akuka Hafi ya kuko bose, ekipe yari bose. imeze, ya ukuyemo abo ngabo nabo I think bagezemo, usibye Saliba utaragiyemo cyane, utarabonye iminota myinshi yo gukina. Ariko abandi bo ntekereza ko bagiyemo. So uwo mwuka wa ekipe y'igihugu barawuzi, ari nayo mpamvu bitungurana kubona Ngolo Kante yaje agahita ajyamo. Kamavinga yakinye match nziza kuri UEFA Champions League final. Tchouameni aricaye, abo bakinnyi bari aho ngaho, Rabiot akazamo agahita yinjiramo utaherukaga kumubona. So iyo approach nyine y'umutoza wagendeye ku bakinnyi asanzwe azi bari muri France, icyo ngicyo cyonyine nicyo ngiye nshingiraho mvuga ngo kandi ni ekipe nyine ifite na talent, niba ufite Dembele, niba ufite Mbappe, niba ufite Ngolo Kante, Expectation kabisa. So ibyo ngibyo nibyo ngiye gushingira mvuga ati Abafaransa ndababona aha ngaha muri 1/2. Ahasigaye finali zirwariza. Okay, aha. Ya, Abafaransa nanjye byibuze ndababona 1/2, ngendeye kuri squad bafite, nkagendera ku musaruro wabo w'ahashize no kuba squad yabo itarahindutse cyane. Antoine Griezmann, Mbappe uwo tuvuga, wenda uwo Theo Hernandez. Bose twagiye Ni abakinnyi tubagarukaho. ubona bafite experience bamazemo igihe. Ni izo change zonyine twavuze. Twareba Ngolo Kante bavuga mu by'ukuri ahafi bagarukirana 1/2 cyangwa se finale. Okay, ngaya nguko mu maso ya Dennis ndetse na gusa ubwo noneho sasa kujya dufungire ku Bufaransa, Mbappe yambaye brassard. Ibintu byakibite gusa. Mbappe njye sinayimuha. Nanjye ntayo nama, Urangiye. ahubwo nayiha Kante. Kante nawe sinayimuha. Engolo urabona afite umwuka wo kubabwira bariya abantu bose. Kante ntabwo Ntabyo aba Ikibazo yitayeho. ikibazo Kante Njyewe, arabaceceka. none Kante na byambayeho. Saliba muri Arsenal. Mbappe asohoka. Naricaye ndibaza se ninde ugiye guhita ufata brassard, kuko yayikuyemo ahita ayitanga. Kiriya Kante ndavuga ati bakayimuhaye, ariko nkavuga ati ntibishoboka. Noneho nawe ndayibura neza. Nshaka umukinnyi ndamubura. Kante yaraye avunitse. Oya. Umutoza Didier Deschamps yavuze Muza ko azajya Mbappe, yambara bande Kante kuri kiriya cyangwa Mbappe? iriya injury ya Mbappe yagize ku zuru. Namwambika mask. Yasimbutsa arukubita ku rutugu rw'umukinnyi wa None ko gusa avuga ati brassard nayikubita umuntu witwa Saliba, urabona brassard hari igitambaro gihari. Saliba. Saliba ntabwo mbona. Ijoro nuko atabona iminota undi mba mbona yakacyambaye. Oya, abiruka. Urumva, Saliba ntabwo ari umuntu uvuga cyane ushobora, kandi noneho harimo abakinnyi benshi bamurusha experience hariya atapfa kugira ikintu. Gukora bagikubise Neymar. Ako se bagikubise Griezmann buriya byavamo? Griezmann ntibyavamo. Aravuga. Inde? Aravuga yahabura Sana umuntu. Ahubwo buriya ahubwo niwe wagakurikiye. Yahabura umuntu. Golo Kante ndakeka ko bakimuhera Kuko bisaba experience wa gusa. muntu w'amahane mu gake. Experience. No, nako nabivuze, Ngolo Kante bakakimuha kubera experience. Mbappe ni nka booster kugira ngo abatware. Rega niwe icon w'iriya kipe. Ngolo Kante no gutanga interview nyuma yo kubona player of the match biba bigoye. Ubwo nyine Ngolo Kante rega amagambo yashize ivuga, abagabo baba barahuye n'ibibazo byinshi amagambo agashira ivuga. Buriya ngo Ngolo Kante kera yakoraga ku bimodoka by'ibishingwe. Ubwo nyine tuva kuri iyo ngingo, ubwo ikindi kintu mutagarutseho nanjye nahita nongeraho ku Bufaransa uko mbubona, njye ndi kubona akantu kandi gashobora kuzabapusa muri Euro. Buriya bose nta n'umwe uzi Euro. Batwaye igikombe cy'isi, UEFA Nations League, arafitemo za Champions League, arafitemo za Premier League, na Mbappe ufite Ligue 1, urumva n'abamenya bitwaye neza muri Milan AC, Giroud henshi yagiye yitwara neza n'iki agifite, ariko bose nta n'umwe ufite gu y'icyo era aricyo. Ederi yarabaye nabi. Asura yagatsinze ati. Inde? Ederi wo muri Portugal. Wa mupeti 2016. Ederi harya. Bita facteur chance. Facteur chance. Rero ndi kubona iyi ari indi mpamvu ipusa Abafaransa akavuga ati eka tubikore. Didier Deschamps nyuma y'igihe kinini nawe nicyo gikombe ataratwara nk'umutoza. Ari n'umukinnyi buriya nigeze agitwara. Tubave wenda tuzajya tubagarukaho. Rero ni igikombe kigiye kumara hafi ukwezi. Uri tayari se tumanuke icyo bita live streaming? Soon kabisa. Inshallah. Turakogeza.